Ntabwo bamakazira. I will soon be someone's child. Imihanda nayo biba bigoranye byataye, umuntu aba akeneye akazi. Sawa, mwiriwe. Nashakaga boss wa muhanda. Boss w'umuhanda? Boss wawe. Shakaga boss w'umuhanda? Boss wawe. Boss wanjye? Eh. Uramuzi? Oya, njyewe nashakaga boss wawe ko hari icyo nagiraga ngo nkubwire. Wamushakiraga iki se? Kuki abakozi mwese musigaye mwihandagaza? Uransomye mubonamo umukozi? Mwese byaga boss wo mu hano kugira ngo ngire ibyo mubwire, nawe ngo boss wo mu hano. Boss w'umuhanda uramuzi se? Ntabwo muzi, igihe nje kumushaka. Boss w'umuhanda rero bimenye ni njyewe. Wowe si ubu waba boss usa gutya mwa? Wewe. Ahubwo wambwira icyo ushaka nkagufasha. Mbwira icyo ushaka, dore hari izuba ryinshi, nshaka gusubirira mu nzu. Wambwira ibyo ushaka nkagufasha. Shaka boss wo mu hano. Boss w'umuhanda ni Nani? Niwe boss? Njye boss. Mbwira ibyo ushaka kumbwira cyangwa ubireke, wabikora. Ndabona nagashaka ibintu byo kugombana nawe. Sha mudatuma tumbuka kuko ndumva Si navuga nabi. waba boss usa gutyo mwa? Uranyumva? Ntabwo unyumva. Ndabona rero udashaka kunyumva ngo. Uyu mva twumvikane. Mva twumvikane. Nari nje gusaba akazi mo nyine hano ko kurinda urupangu. Hano nta kazi karimo. Nta kazi karimo? Nta nako kurinda runo rupangu se? Wese n'umuntu ufite uruzi warinda urupangu, ahubwo ko waza tunywa twe. Nta nako kurera abana se? Wowe urera abana, wewe rero waba ko nabonye nubwo utari hafi ya nawe. Sine boss, warebye ukuntu wambamo akazi, nta nako basi se kuba nana cunga umugore wawe ra? Cyo nko gucunga umugore wanjye, ariko ukabyitwaramo neza. Amagambo nawe ujya amagambo menshi, ahubwo ukagendamo gake, ukajya ureba umugore ibyo akora, winjira agiye ukambwira, ariko mu ibanga rikomeye cyane cyane. Ahubwo amafaranga? Uje wampa 80, ntabwo ari menshi boss. Ahubwo reka kugorana, 30,000. 30? Utagoranye ko nabyo ukabikora mu ibanga rikomeye kandi ugashyiramo ubwenge, kandi madamu yagira ikintu amenya atamwirukana. Uyu ntabwo yamenya ngiye. Ntabimenye na gake, mu ibanga rikomeye cyane. Ubwo njyewe ni ukwijijisha nkaho ndi umukozi wo mu rugo ariko nkunekera madamu wawe. 30 ntari. Ibyo tuvugana ntihagire undi muntu n'umwe ubimenya. Uyu nta muntu wabimenya. Akagwa ariko barabona. Ni hano. Uyu niwe madamu. Sasa madamu, uyu nguyu uyu ni umukozi muzanye ugiye kuba akazi muri ino minsi. You know you can be prosecuted for that. Ni njyewe ubu ngubu ugiye Umukozi kuzajya. se namugutumye ubundi? Uyu ni umukozi wo kuba gufasha, kuko nabonye hano hari ibintu biri kwangirika. Babarira gukoropa, rwose, ibyo guteka. ibintu uri kunkora Nabonye uvunika ntabwo ari cyane, byo, nabonye ntabwo uvunika ari byo. cyane. Akazi sinsanzwe nkikorera. Ibyo nakoze nabitekereje, ko nabonye uvunika cyane kandi nagomba nshaka ko madamu avunika. Ni mu buryo bwo kugufasha kugira ibintu birusheho kugenda neza. Erega bako rero mba nawe madamu, urumva njyewe ngomba kuba umukozi wo mu hano, urumva, kandi wizana ibyo bintu byo kuvuga ngo nta mukozi dukeneye, nta mukozi dukeneye. Ugomba kumenya ibyawe sha. You know you can Turutse be prosecuted for that. Ye, nirutse he? Nirutse he? Nirutse Reba ukuntu kwisi. cyambaye, reba ako ubundi sheri ubundi Oya, abagabo aza bose baba nuko ari avuye mu n'abajura. giturage Umva umbwire. azisubiraho, azahindura yambare neza ibintu bikene. Ibyo bintu uba uri kunkora ntabwo ari byo rwose. Oya, reka reka, ntabwo rero ugomba gutuza, dore ko ubundi gutwanaresha bose. Ngaho Oya, ndebe, nawe ngaho gabanya ndebe. akavuyo. Mucyakuzanye ntabwo waje kureshya nawe, waje gukora. Nta tuze tumenye ibyo rero. Oya, azisiro ubu ni Tuza ubuturage. tumenye ibyawe. Ubu ni ubuturage, ubu ni ubuturage. Abo bantu wirirwa winjiza, tuza tugomba kumenya ibyawe. Abo bagabo wirirwa winjiza Ase, wowe winjiza. wazize mu byakuzanye ibiri, wazibye ugatuza. Nanje gukoropa. Ariko hari ibintu muri kumpisha ibiki? Oya, nabyo, kuko ngiye urabona uravunika cyane kandi nagomba nshaka kuvunika, niyo mpamvu nyine uyu arabagufasha. Kuvunika wowe. Nako. Kugira ngo ibintu birusheho kugenda Abagabo neza. ibyo ni ibiki se? Oya, abagabo nyine urabona kubera Uzi ko abagabo bavunika se? Reka mbwire Satani. Ibintu wakabanye. Reka mbwire. Kuvuga wowe urabona ko kubera igiturage bafite amagambo menshi nyine tu abakijagara, ariko hari ukuntu bisubira ku murongo How do we nyine. have Ni uwo this? kwa bene wanyu, ni Aha, umuturanyi, oya, nta ni kintu inshuti dupfana. mubanye? Aje asaba akazi, ndeba jaride, ndeba ukuntu nyine uvunika, ndavuga nti yaza akaba agufasha. Uramwizera, umukizera, umuzana mu Oya, ndamwizeye kandi nawe umwizere. Numvaga najya nikorera. Windeba utyo. Boss, mva nkubwire. Kwikorera. Ibintu uba utoraguye ntazi Oya, ahantu zisubiraho, ni ubikuye. ubuturage, ni ubuturage, ibi birarangiye. Umva. Rero wapi rwose. Ariko boss, kambanze nkubwire. Ntabwo byavamo. Uyu niwe mugore wawe, madamu? Uyu si umugabo wawe? None nimba kugira ngo bigende gute? Ngewe icyo nari nje gukora hano we ntabwo ukizi. Gusa icyo wanzaniye ngira ngo urakizi. Ndakizi, ni ugukora akazi. Reka nkumvire rero. Nyumvire iki? Baba we, bose siko bamuteye inda kera, irukana ishyano twibane. Reka mbwire Satani, reka mbwire. Ni icyorezo. Oya, nawe mbashe kumva ubu ndabona ari ushobora kuba ari umusazi, ntabwo nawe mbizi. Sinabikubwiye, nabikubwiye. Ah, uyu si umukozi, menya ari icyorezo. Uyu niwe mugore wawe, madamu? Nawe uri umugabo w'uyu? None ushinzwe Katinga kubi. Ni uburyo bwo kugufasha. Kankumvire. Nyumvire iki? Wirirwa Ase winjije mu wazibye mu byakuzanye ibyo. Aho mbona wagira ngo hari ibyo muziranye. Kibwa kirimo kiraseka, bariseka. Bike nimba ngaseka, ndakakubona ngaseka. Bose uzi ko atwite, irukana ishyano twibane. Ah, ziba we.